Ubu uritwa umukire kuko wakoze cyane, ufite akazi keza, ufite n'imibereho myiza, ufite n'amafaranga afatika, ufite n'ibikorwa bigaragarira buri wese, kugira ngo umuntu wese ukureba, ukurebesheje amaso ye, akwite umukire, kuko uzaba ufite ibikorwa byawe bigutunze, ndetse ufite n'abandi bantu uri gufasha ku ruhande. Icyo gihe uzaba uri umukire koko. Naho kera witwaga umukungu kuko hari ibikorwa wabaga ufite nabyo bigaragara, ibikorwa bijyanye no mu buhinzi ndetse n'ubworozi. Iyo wabaga ufite ibikorwa byiza mu buhinzi, ukaba ufite n'ibikorwa. Ubu uritwa umukire kuko wakoze cyane, ufite akazi keza, ufite n'imibereho myiza, ufite n'amafaranga afatika, ufite n'ibikorwa bigaragarira buri wese, kugira ngo umuntu wese ukureba, ukurebesheje amaso ye, akwite umukire, kuko uzaba ufite ibikorwa byawe bigutunze, ndetse ufite n'abandi bantu uri gufasha ku ruhande. Icyo gihe uzaba uri umukire koko. Naho kera witwaga umukungu.